Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. Uyu munsi tugiye kureba uburyo wategura isosi y'amagi kandi iryoshye cyane. Urabibona ukuntu iri buze kuba isa neza yegeranye kandi ni nako iryoshye. Wow, this is so delicious. Ibi rero nibyo tugiye kwifashisha mu gutegura isosi yacu uyu munsi. Byose murabibona hano. Aha twamaze kubikatamo gato gato cyane. Tugiye gukurikizaho guteka. Ni uvuga ngo isafuriya yacu yashyushye dushyizemo utuvuta duke duke duke. Tugiye gukurikizaho gushyiramo mu mavuta tungurusumu. Tungurusumu zacu rero nizimara gutungana hano turakurikizamo za mboga zose twakase, karoti, ibitunguru, amapavuro. Byose tubishyiriyemo icyarimwe. Hano urakomeza ugaranzire wifashishije akamamiro kawe. Noneho hano iyi mboga zawe zimaze kumera nk'izihiye nk'iziri gushya, tugiye gushyiramo tomato paste cyangwa se sauce tomate. Ukomeza wifashisha akamamiyo kugira ngo ibiryo isosi yawe idashirira. Turongeramo inyanya. Hano inyanya nakoresheje nk'inyanya enye. Tomato paste nakoresheje ibiyiko bitatu. Yego. Noneho icyo tugiye gushyiramo amazi. Turashyiramo amazi ibikombe bibiri. Ubwo nawe byaterwa n'ingano y'isosi ugiye guteka, washyiramo amazi ahwanye n'ibyo ugiye guteka. Hano rero ni nayo mpamvu wabonye ko tutagiye dushyiramo umwanya munini wo guteka imboga, wo gushyiramo inyanya, kubera ko ubu tugiye gupfundikira dutegereze bishye nibura iminota icumi. Hano rero nyuma y'iminota icumi urabona ko nuvuga ngo imboga zacu zamaze gushya neza. Icyo tugiye gukurikizaho rero, hano tugiye kwifashisha icyo bita cornstarch cyangwa se ni ifu ituruka mu bigori. Nayo buriya nzabereka uko itegurwa muri video zindi zizakurikira. Hano ndifashisha ibiyiko bibiri. Uvuga ngo iyi fu ni ingenzi kandi ni na nziza mu gutuma uteka isosi yawe ikaza yegeranye, iryoshye, imeze neza. Hano nongeyemo amazi rero kugira ngo nivange neza mbone uko nyishyira mu isosi. Okay. Aha rero naho tugiye twavuze yuko uyu munsi ari isosi y'amagi turi gukora, vuga ngo tugiye kwifashisha amagi atatu. Turanza tuyashyire mu isorori cyangwa se mu kugasahani, nitarangiza tuyakubite. Okay. Twagarutse hano rero kuri ya sosi yacu tugiye gushyiramo ya cornstarch cyangwa se ya fu ituruka mu bigori yagenewe mu gutekwa mu masosi. Iyo ya fu rero umaze kuyishyiramo wayivanze n'amazi, urabona ko isosi yacu itangiye kugira ute kwegerana. Turongeramo Maggi cube, dushyiremo umunyu, dushyiremo red chili powder, dushyiremo na black pepper. Kuvuga ngo ibi ni ibirungo mpora nkoresha kenshi mu biryo ntegura bya buri munsi. Buriya buri wese nawe agira n'ibindi birungo ushobora kuba ufite usanzwe ukoresha, ubwo nibyo wakoresha nabyo nta kibazo. Hano rero turongeramo hano nshyizemo coriander leaf. Ushatse washyiramo iki? Sereri. Ibyo nta kibazo, nuko coriander leaf nicyo nabashije kubona hafi. Ubona ko isosi yacu yegeranye kandi imeze neza. Icyo tugiye rero gukurikizaho ni ukuza gushyiramo amagi yacu
hano rero mu gushyiramo amagi urabanza ugashyiramo makeya ugahita unyuzamo ikimamiyo kugira ngo amagi nyine adahita yegerana akamera nk'umureti kandi turi gukora isosi. Turongeramo rero n'andi yarasigaye. Asigaye rero tuvange neza. Bitangiye gusa neza. Ubwo rero bantu mwari muzi ko ari isosi y'inyama, isosi y'inkoko, isosi y'ibishyimbo, mumenye nuko mwabasha kwitegurira isosi y'amagi kandi iryoshye cyane. Ndabibutsa rero gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo mutazajya mucikwa n'amavideo tuhategurira ya buri munsi ajyanye no kwihugura mu guteka n'ibindi byinshi muzajya musanga ku rubuga rwacu rwa YouTube channel. Mbona ukuntu isosi yacu imeze neza cyane. Trust me, iraryoha. Wayirisha umuceri, wayirisha mashed potato n'abiritse ukwitegurwa, ni ibintu byinshi wakwifashisha iyi sosi kandi mu kurya kandi iraryoshye cyane. Hano rero turapfundikira, utegereze nk'iminota itanu isosi yacu imeze neza. Isosi rero yacu yamaze gutungana, imeze neza, iraryoshye, iregeranye. Ahasigaye ni karibu muze dusangire. Hano rero dufite umuceri wacu niwo tugiye kwifashisha mu kurya iyi cyangwa mu gufungura isosi yacu y'amagi twakoze. Wow, urabona ukuntu iryoshye, isa neza. Wow. So delicious. Okay then, na turangije video yacu. Bye, na ubutaha mu yandi ma video.